Radio Televiziyo Ubwiyunge uyu munsi turi kwa gatandatu ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu muri kumwe na Hategekimana Feliciane na Madame Chantal Mutega dufatanye ibiganiro kuri Radio Televiziyo Ubwiyunge. Banyarwandakazi turabasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana. Nkasuhuza umutumirwa wacu w'Imena tugiye kuganira kuri uyu munsi. Madame Chantal Mutega ndagushuhuje, watangira nawe usuhuza umutumirwa wacu muhani kaze kuri Radio Televiziyo Ubwiyunge. Ndagushuje Felicien we dufatanye iki kiganiro, abasuhuje abari kuri technique badufasha kugitunganya no kugeza ku bakunzi bacu. Nsuhuje abanyarwandakazi n'abanyarwanda bose badukurikiye n'abandi bose bumva ikinyarwanda. Cyane cyane ariko nishimiye gusuhuza umutumirwa wacu intarumikwa y'Imena, uwo ni Dr Innocent Biruka, akaba n'umunyamabanga mukuru wungirije wa CNRD-FLN. Dr Biruka nagutumiye kugira ngo utuganirize muri gahunda twageniye abanyarwanda bakunzi ba Radio Televiziyo Ubwiyunge. Tugeze ku cyumweru cya 11 cya byumweru 12 ubuyobozi bwa CNRD-FLN bwahariye kubagezaho uko ishyaka ribona ibibazo by'abanyarwanda n'umuti byabigeneye. Kuri uyu wa gatandatu tariki 26 Kamena mwaka wa 2021 tugeze mu gika cya 4 cy'iyo gahunda. Igika gifite umutwe ugira uti turashaka iterambere rirambye kandi risangiwe. Muri iki gika rero tugeze ku kiganiro cya mbere. Iki kiganiro kikaba cyahawe umutwe tuzanye umuti nyawo ku kibazo cy'ubutaka. Uyu munsi uko nabibabwiye umutumirwa wacu ni Dr Innocent Biruka, umunyabanga mukuru wungirije wa CNRD-FLN. Dr Biruka, ijambo ni ryawe, wafata kandi ugasuhuza abadukurikiye bose. Akoze. Ndagushimiye Madame Mutega, ndashimira na mugenzi wa Feliciane Hategekimana, ndaramutsa abanyarwanda bose aho bari hose, mbifuriza amahoro y'Imana kandi mbifuriza no kwiringira yuko ejo hazaba heza kurusha uyu munsi, igihugu cyacu kikaba mu mage, ariko birasaba ko tubiharanira. Ishyaka CNRD-FLN ryarabihagurukiye, rirabibahagurukiriza mwese banyarwanda. Nimureke duharanire ku Rwanda rwacu ruvi kuzimu rukajya ibuntu, kandi tuzabigeraho. Ndabashimiye, tugiye ikiganiro cyiza. Turagushimiye Dr Innocent Biruka kuba wabonetse ngo tuganire kuri uyu munsi. Ni iby'agaciro. Abanyarwanda bavuga ko mu Rwanda hari miliyoni 12 ko ababishaka bazataha. Abanyarwanda niba baramuka bageze mu gihugu bose bazabona ahantu ho kubaka, bazabona ibibanza. Mwagira icyo mubitubwiraho? Ndagushimiye Feliciane, ndagushimiye kuri icyo kibazo. Reka mbanze wenda nturuke muri gakondo yacu y'abanyarwanda. Mu buhanga gakondo baravuga ahari ubuhoro ngo agahukuru kwavu kisasira batanu. Ni ukuvuga iyo abantu babanye neza bafite amahoro, ntabwo bagomba byinshi kugira ngo babeho kandi babeho neza. Umuryango nyarwanda urimo uraguka kandi ugomba kwaguka koko. Kuvuga rero yuko umuryango nyarwanda waburira abana bawo aho bajye ku mutwe, ibyo ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Icyangwa nuko umubyeyi w'abanyarwanda bose ari we leta y'u Rwanda, uwo mubyeyi agira koko imigenzo n'imyumvire ya kibyeyi yo gushakira buri mwana aho yajye ku mutwe. Ndagira ngo rero nkubwire yuko mu ishyaka CNRD-FLN turareba situation tukayireba uko iteye koko, tugasanga u Rwanda ni ruto kandi abanyarwanda turiyongera. Ariko abanyarwanda nibiyongera, abanyarwanda nibagwire, kandi kuko abanyarwanda nanone bagwira niko n'ubwenge bw'abanyarwanda buzagenda bwiyongera kandi bukagira koko ingufu mu maboko n'ingufu mu mutwe zibusagasira. Mu Giswahili naho baravuga ngo mtajiri ngo na mali zake, ngo maskini ngo na mtoto na watoto wake. Nukuvuga abana b'u Rwanda nibiyongera by'ubwabyo ntibigomba kuba ikibazo, kandi nta mwana w'u Rwanda uzabura
aho yege ku mutwe ishyaka ryacu rirabibona rirabishushanya rigasanga usibye kwigiza nkana n'ubugome n'ubuceca bwa leta iriho ntabwo umunyarwanda yagombye ntabwo umunyarwanda n'umwe yagombye kuba mu muhanda cyangwa ngo abe ikintu kimeze nk'abaringa mu gihugu cye atagira aho yege ku mutwe. Ni ukuvuga rero ko leta y'u Rwanda uko CNDD-FDD iyishushanya kandi irimo irayitegura izabonera buri mwana w'u Rwanda aho yege ku mutwe kandi ni ibintu bizakunda. Harimo uburyamirane bukomeye muri ibi bihe. Hari abanyarwanda bafite za hegitari na za hegitari, hari abanyarwanda bafite za famu, hari abanyarwanda bari muri za peyizana, hari imyanya minini cyane yahawe abantu b'abanyamahanga bashinga ibikorwa bibyinjiza amafaranga wenda bakavunguriraho leta y'agatsiko. Aho hose leta y'u Rwanda nk'umubyeyi nihabyaza akamaro nta munyarwanda n'umwe uzabura hege ku mutwe. Kandi nibiba ngombwa tuzanashinga etaje ya kabiri y'u Rwanda n'abanyarwanda bature nabo hejuru nk'ahubakwaga hagabanuka kuko abanyarwanda noneho bafata amabwiriza mashya yo kubaka bakabazamuka. Hari imijyi ku isi ahangaha no muri Afurika hari imijyi ifite abaturage bajya kungana n'abaturage b'u Rwanda bose. Reka twe kujya kure. Fata umujyi wa Kinshasa. Umujyi wa Kinshasa urengeje miliyoni 10 z'abaturage. Fata umujyi wa Dar es Salaam. Umujyi wa Dar es Salaam urengeje miliyoni 8 z'abaturage. Kuko abaturage batuye baturanye. Ndagira ngo rero nkubwire yuko mu matwara mashya CNL dizanye nta mwana w'u Rwanda uzabora hege ku mutwe. Abanyarwanda ntibagwire kandi n'abari hanze baheze ishyanga bagira umwanya mu gihugu cyabo. Abashaka gutaha batahe, abashaka kuguma hanze ariko nanone badahejwe mu Rwanda nabyo bizakunda. Tugwire mu gihugu cyacu ariko nanone tugira umwanya nanone ku isi yacu buri munyarwanda azagira hege ku mutwe mu gihugu. Ntibibatera impungenge, birashoboka, bizanakunda rwose. Kandi icyangombwa ni amahoro hagati y'abanyarwanda n'ubushake bwa politiki. Ndabashimira. Murakoze Dr. Biruka. None se abanyarwanda ko bariho batakamba kubera gusenyerwa, kwirukanwa mu byabo nta ngurane, gusorera gakondo yabo n'ibindi. Ibi bintu mubifitiye umuti bwoko ki Dr. Biruka? Urakoze Madamu Mutega. Ni hahandi nakubwiraga nyine ko iyo umubyeyi abaye umubyeyi akamenya abana be, akamenya ikibafitiye akamaro, yanabahana bakoze amakosa agakubita umunyafu ariko agakubita inkoni zamba, icyo gihe aba ari umubyeyi. Ariko leta ya FPR yitwaye nk'igisimba, nka cya gisimba kirya abana bacyo. Ibyo rero biragatsindwa, bigomba gucibwa mu Rwanda kandi bizacibwa n'abanyarwanda twese dufatanyije. Iriya bintu byo gusenyera umuntu cyangwa byo gushukisha umuntu gusa kandi mu by'ukuri unamutera ubwoba ku buryo yemera akakubisa, ukamushukisha akabiriti nuzikora akabiriti ngo muhaye aho atura ngo heza, bakagenda bakabacucika ahantu, noneho aho babimuye bakahashyira ibintu by'ibikorwa bibafitiye inyungu ubwabo gaga bironze muri ako gatsiko, cyangwa bakashyira ibintu bakahaha abanyamahanga bagashyiraho ibikorwa by'ubucuruzi cyangwa by'inganda byinjiza amafaranga nanone basangira nabo mu gatsiko. Mu by'ukuri tuzashyiraho n'abahanga baturebere aho bimuye abanyarwanda shisha itabona, aho babasenyeye, ingurane babahaye n'icyo bahashyize. Muzasanga ibyinshi bashize aho bimuye abantu byari ibintu bidafitiye abanyarwanda akamaro. Reka turebe nk'ahariya nko muri za Kangondo iyo ngiyo. Ubwo uribaza kwimura abantu b'abaturage magana angahe ukahashyira ishuri kandi rizaba ari ishuri abanyarwanda mu by'ukuri kubera mikoro yabo makeya batazigera bakandagiramo. Ibyo rero bigomba gucika kandi kizabica ni ubushake bwa politiki bw'uko abanyarwanda utagomba kubadurumbanya ngo bakoraho bari, uterekana neza yuko ibyo ugiye kuhashyira bibafitiye ingufu, bibafitiye akamaro direct.
kandi nanone ntubimure utabahaye ingurane igaragara no kugira ngo nkubwire yuko mu gihe leta irimo yirukana abanyarwanda mu mujyi wa Kigali mu bigi ikabirukana ikabacira mu byaro ikabacira mu kitumva ingoma kandi nanone ikabakurikirayo ibaka amafaranga mu by'ukuri badafite. Ibyo ni ibintu bigomba gucika kandi bigomba gucika nko mu munota umwe kubera ubushake bwa politiki. Noneho hakigwa ibibazo uko biteye n'ibisubizo uburyo abanyarwanda amategeko agomba gukurikizwa kugira ngo batuzwe, amategeko akurikizwa kugira ngo bimurwe, amategeko akurikiza kandi akubahirizwa kugira ngo bahabwe ingurane, kandi n'ibikorwa leta yubaka yimuye abantu bikaba bifite inzego zibikurikirana ku buryo kuko bigaragaraho ko bifitiye inyungu directe abanyarwanda cyane cyane abimuwe aho ngaho. Ibyo rero nabyo ni ibintu by'ubushake bwa politike n'imiyorere mishya igomba guhinduka kuko sinzi nimba warabonye nk'abaturage bahuye n'ako kaga ba Kangondo buryo batakambaga ibyo bavugaga baravuga bati ubuyobozi burihe, bati Kagame Paul arengwa dutabara. Ugasanga abanyagucwa b'abayobozi nabo mu by'ukuri ibyemezo birafatirwa hejuru bakabeshya abaturage ngo ejo muzahabwa ingurane, mu by'ukuri ugasanga nabo barabatamaje kuko iyo ngurane ntibonetse. Ugasanga nabo bayobozi b'utugari, abayobozi b'imirenge nabo ugasanga nabo batawe mu mutego kuko ibyemezo byo kwimura abaturage no kubadurumbanya byafatiwe hejuru, noneho bakababeshya ngo mubwire abaturage ngo kuri iyi tariki niba bazabaha ingurane, ugasanga iyo ngurane ntibonetse cyangwa yaboneka ugasanga ni ntica ntikize. Ni ikibazo rero cy'imiyoborere ya leta, ni ikibazo cy'ubushake bwa politiki. Ibyo rero biri mu byo tuzahindura, biri no mu bintu bihangayitse abanyarwanda kandi baraje ishinga bigomba guhinduka byihutirwa. Turagushimiye Innocent Biruka kuba turi kuganira kuri uyu munsi. Ibisubizo uri kuduha ni byiza cyane ku bibazo twakubajije. Abahinzi barinubira za politike zibambura ubutaka. None mwebwe ku ruhande rwanyu ibi bintu abaturage barimo kwinubira leta bakorera murumva muzashobora kubisobanurira abaturage, muzabigeraho mutebwa na Innocent Biruka? Urakoze Felicien Hategekimana. Tubanze icyambere twitegereze gatoya izo politike z'ubuhinzi. Akenshi leta y'agatsiko yagiye ituraho abanyarwanda itanabasobanuriye ngo bamenye impamvu, bamenye n'igikurikiye, bamenye n'icyo leta igamije. Akenshi izo politike ni politike abantu sinzi aho bize, wenda bize amashuri ariko bize hanze kandi bakaba ari abantu batanafitiye imbabazi, batanafitiye impuhwe umuryango nyarwanda, batanabona ingaruka ibyo byemezo barimo bafata bishobora kugera ku muryango nyarwanda. Hari politike nyinshi mu buhinzi, hari politike nyinshi muri urbanisme n'ibyo bintu byerekeye imitunganyirize y'imijyi, hari politike nyinshi byerekeye imitunganyirize y'ubucuruzi. Izo politike nyinshi zagiye zishyirwaho na leta y'agatsiko kubera urwiganwa bw'ibibera hanze, ibibera mu bindi bihugu. Ugasanga kugira ngo wenda abereke banki y'isi yose cyangwa ikigega mpuzamahanga yuko u Rwanda rwateye imbere, ubuhinzi ngo bwateye imbere, bafata ibishushanyo n'inka za shema za gahunda bazi inzobere zo muri ibyo bigega zikunda ibyo bavuga bati natwe twateye imbere dukora ibi n'ibi, batanarebye mu muco w'umunyarwanda no mu myumvire w'umunyarwanda. Ubundi umunyarwanda nimugirwa nake. Ufate rero nk'itegeko ryo muri 2013 rigenga ubutaka, reka duhera aho ngaho. Itegeko ryo muri 2013 rigenga ubutaka ririmo ikintu kimwe giteye urujijo cyo kuvuga ngo ubutaka bugenewe guhingwamo ngo ntibushobora kugabanywamo ibipande ngo biri munsi ya hegitari 5. Ni ukuvuga hagomba kuba ibipande bya hegitari nibura 5 nizo zandikwa. Ni ukuvuga za nimero z'ubutaka batanga bugenewe guhingwa bigomba kuba
ari imigabane itari munsi ya hegitari 5. Mw'abantu mwe abanyarwanda mu Rwanda rwacu rufite ikibazo cy'ubutaka, abanyarwanda barengeje hegitari 1 ni bangahe? Ushizemo n'urugo aho ruri, akenshi umuntu abatuye aho ababyeyi baba bari batuye, izo ngo uzivanyemo hirya yazo inyuma yazo aho wasanga ubutaka burengeje hegitari 1 hegitari 2 ni hangahe mu by'ukuri? Ubwo rero byateye izihe ngaruka? Byatumye abanyarwanda bibumbira hamwe mu bintu bimeze nk'ibikoperative, nk'amakoperative, ugasanga nk'ingo 6 ziribumbatanyije kugira ngo zuzuze izo hegitari 5, kandi nanone zigahingwa icyo babemereye guhinga, kubera ko baravugaga bati muri kare hazahinga ibi muri aya mezi y'umwaka. Ugasanga haje ibibazo by'imbago, ugasanga umunyarwanda nimba yifuza kohereza umwana we mu ishuri, cyangwa nimba yifuza kugura akamodoka, ugasanga umuntu cyangwa gusana inzu ye, ugasanga ananiwe kwaka inguzanyo muri banki kuko ntashobora gutanga ingwate ku butaka butari ubwe kuko nta cyangombwa afite kuko ntabwo ari ubwe. Ubundi umunyarwanda ni mugirwa nake. Ubwo rero ugasanga abanyarwanda bavanywe mu byabo, noneho bajyana mu bintu bimeze nk'ibimina, nk'ibintu bimeze nk'urukomatanyo rw'imiryango. Ugasanga abanyarwanda rwose ibintu byo guhinga ntibashishikaje, kubera ko bazi ko n'ubundi ni hahandi ntibabemera guhinga icyo bashaka, kandi nanone bararebarebana kuko babafatanyije bakabamatanya. N'abavandimwe bavukana burya kuvuga ngo mwahuza ubutaka mukabuhingira hamwe ntabwo ari ibintu byoroshye. Iryo tegeko ryo muri 2013 icyo nari mvuze cyo kugabagabanya ubutaka bugenewe guhingwamo ku buryo imigabane bitari munsi ya hegitari 5 kiri mu byo itegeko ryeje ubundi ku itariki ya 10 y'ukwa gatandatu rihinde, kuko noneho bavuze yuko imigabane ishobora no kumanuka, buri mugabane ukagira byibura hegitari 1. Ibyo birumvikana harenda noneho byashoboka, ariko ntihandi nanone abanyarwanda bujuje hegitari ni baki, kandi umunyarwanda nimugirwa naki, kandi umunyarwanda ashaka gukora utwe akadukora uko abitekereza mu ibanga, ntawe umureba hejuru, ntawe agomba kubwira ngo dukore ibi dufatanye ibi tugire gute. Abanyarwanda uko duteye kandi n'umubiri bateye muri rusange. Icyo kintu rero politike yo gukomatanya abanyarwanda, noneho ukagenda ukareba noneho nko mu mibande, mu migende, abanyarwanda buri murenge, buri rugo ku murenge rwabaga rufite umugende ruhingamo ibijumba, ruhingamo amateke, ruhingamo imboga. Mu mezi yose y'umwaka ugasanga iyo migende rero bayigabanyije mu bintu bimeze nk'amakoperative, ibyo bita mutualisation y'ubuhinzi. Ugasanga abo bantu b'abagore muri serire barirwa banitse ibigori ngo bahinze muri ya migende, yavagamo ibijumba, yavagamo imyumbati, yavagamo imboga, yavagamo amashu. Ibyo bintu bakazajya kubishesha ahantu, bakabyanika bakabishesha, ugasanga babigurishije amafaranga y'ubusabusa. Ugasanga nko mu majyaruguru y'igihugu ahantu hari ikigega cy'ibiryo bimwe n'imwe nk'ibirayi, nk'amashu, ndagira ngo mvuge yenda nko mu Bugoyi, ugasanga abanyarwanda babarunze muri za logike zabo, ku buryo ugasanga umuntu wezaga nka tone 2 z'ibirayi, noneho aranabyeza adashobora kuryamo n'ikiro, ngo agomba kubijyana ngo mu makusanyirizo, noneho byose bikajya i Kigali. Hakaba n'ubwo bihura n'abaza kubitwara bikabura bigapfa ubusa byose. Ayo mategeko rero, ayo mabwiriza asyonyora rubanda, yambura rubanda ubuzare ku gatungo bafite, ku mutungo bafite basigiwe n'ababyeyi babo. Ayo mategeko n'amabwiriza yambura abanyarwanda ubuzare kubafitiye akamaro, abanyarwanda bakaba nk'ibicucu kandi bazi ubwenge. Ibyo biri mu bintu tugomba guhindura, ubushake bwa politike bwo kubihindura, kandi za politike zose abanyarwanda bakazigiramo uruhare. Yewe tuzanabaza abanyarwanda, dukoresha za ankete, tumenye neza uko ibibazo byifashe, tumenye neza kangaratete abanyarwanda bahuye nako, tumenye neza uburyo abantu bambuwe ubutaka nko muri izo za mu Mutara, ugiye mu Mutara, ugiye mu Bugesera, ugiye mu Mayaga, aho hose ugasanga abanyarwanda baba bafite ino organisation ituma biteza imbere kandi bagateza imbere leta. Noneho ugasanga byose leta yarabifashe irabinyonga, ikabiha abankunzi,
noneho ugasanga abanyarwanda baraho bakorera gushyira mu isanduku ya leta gusa. Ibyo rero bizahinduka, hari ubushake bwa politiki bwo kubihindura, kandi nanone abaturage bakagira ijambo, bakumva ibitekerezo byabo bigakurikizwa, ibyifuzo byabo bigakurikizwa, noneho inzobere zacu nazo zikatwereka imirongo migari ya za gahunda tugomba kugenderaho mu rwego rwo kugira ngo inyungu z'abaturage zubahirizwe n'ibyifuzo byabo byubahirizwe, ariko nanone leta nk'umubyeyi nanone inyungu zayibona muri cadre ya planification y'amajyambere nanone bizubahirizwe. Ntihagire umunyarwanda ubura aho yegeka umutwe, ntihagire nanone umunyarwanda utegekwa guhinga ibyo adashaka. Ahantu hahingwaga ibihingwa ngangurarugo, amasaka, ibishyimbo, kuza mukavuga ngo mutemye intoki, kandi insina ni igihingwa gisanzweho gitunze abanyarwanda igihe cyose. Ngo yenda ngo nuko abanyarwanda banywa urwagwa, abanyarwanda banywa ko waga nyine akagwa ni keza. Hari ahantu ubukwe bushobora gutaha hatari urwagwa, hatari iki umuneke, icyo gihe. Ibyo bintu rero byo kuvuga ngo abanyarwanda bahinga indabo, ngo bahinge ngo ijyaye ahantu hose, ngo bahinge insenda, ibyo bintu byo guha agaciro ka mbere, umwanya wa mbere ibihingwa ngengabukungu byinjiza amafaranga, kandi ayo mafaranga niyo yinjiye ajya muri za gahunda ziniga abanyarwanda, ziniga demokarasi. Kuri miliyoni 12 z'abanyarwanda ngira ngo ko buri munyarwanda afite byibura nka pere ebyiri z'amapingo bamugeneye. Ibyo rero bigomba guhagarara, abanyarwanda bagatunga n'umurimo wabo, kandi bakagira ubuzari muri za gahunda zigomba kubateza imbere, zinateza imbere leta nk'umubyeyi w'abanyarwanda bose. Urakoze Dr. Biruka. Mu Rwanda nta mapingo haba, ngo ni ibikomo. Nubwo abanyarwanda basigaye biyambara, hari ibikomo byinshi bakomanze byinshi kugira ngo buri munyarwanda wese ajye agira ibikomo bibiri. Ariko urumva nk'ubwo rukozasoni rwo kwita amapingo ngo ni ibikomo. Ubundi ibikomo ni umutako umuntu yambara kugira ngo agaragare neza. Ni za gurumete, ibikomo ni za gurumete, ni imiringa abantu baba bambaye. Ubwo urumva ubwo buhonyozi, ibyo honyoramuntu, ibyo rero bigomba gucika rwose. Politiki ya ntampuwe kariya agatsiko bazanye batuzaniye mu Rwanda hose itegeke, baheza abanyarwanda ku nkeke nko mu ntara, cyane cyane mu nkengero z'imijyi minini na za parike. Abaturage bimuwe mu buryo nabwo binubira. Nk'abo baturage ikibazo cyabo muracyumva mute Dr. Biruka? Yewe ni ikibazo gikomeye. Twakomoje kuri gahunda yo kwirukana abanyarwanda mu mujyi ngo batawanduza. Urumva abanyarwanda bakabirukana mu mujyi, kandi umujyi ni ubamo ifaranga, umujyi ni ubamo amahahiro, ariko bakirukana abanyarwanda mu mujyi, kandi ntibanagira isoni zo kubatera aho babimuriye, aho babaciye, kujya nabo kubanyunyuza imitsi babaka ibyo badafite. Ugasanga umunyarwanda ni nk'ipfunda yikoreye umuzigo wa leta. Icyo ni kimwe. Deja icyo kintu kigereranyije wenda twaze tuvuga nk'umujyi nka Dar es Salaam, nk'imijyi nka za Lagos muri Nigeria, reba nk'umujyi nka Kinshasa, reba nk'umujyi nka Nairobi. Ugasanga icyo bita economie populaire. Economie populaire ari niyo poumon de l'économie, nibeshejeho mu by'ukuri ubukungu bw'igihugu. Donc birukanye abantu mu mujyi, no mu nkengero z'umujyi bashyiraho ibyo bita ngo ibishushanyo mbonera, ku buryo nanone udashoboye kubaka uko bashaka, kandi mu gihe bamuhaye atakirengeje, nanone nawe biba ngombwa ko nanone ababisa akajya nyamunsi nyine akajya aho ngaho. Noneho mu byerekeye muri za agglomeration zindi, wavuze nk'ibyerekeye mu nkengero z'amaparike, ni inkengero z'amaparike n'ahandi hantu hari ibintu nyaburanga by'u Rwanda. Rero nkubwire ko nko mu nkuka z'ikiyaga cya Burera, ririya bigeze sinzi aho bari babirose ngo gushyiraho muri 2005 na 2006 na 2007 ngo umushinga ngo wo guproduiza biodiesel. Ibintu bigezweho cyane, ibintu byo kuvuga ngo u Rwanda ngo
rwatembeye mu bintu ngo byo kubungabunga ibidukikije mu buryo buproduisa ngo na biodiesel ni ukuvuga iyo essence ituruka ku bimera. Birashimishije kubyumva no mu ndoto birashimisha, ariko ikibazo nuko nk'uwo mushinga bari bawize ariko batabonye neza ko ikimera igiti la plante iproduisa ayo mavuta bavuga ntabwo imera mu Rwanda, ntabwo ihuye na klima yo mu Rwanda. Ubwo rero bimura abaturage babana mu byabo, bafata za hegitari na za hegitari barahinga. Ndagira nkubwire ko nkaho ngaho urumva leta yahombeje abanyarwanda batagira ingano kuko yize umushinga nabi. Noneho wenda nko mu nkengero za parike y'Ibirunga urabona dufite kameme ikintu cy'umwimerere cyiza, dufite zirangagi, ariko nanone bafashe ikintu cya gahunda ngo yo kugira ngo bagure iyo parike, kandi aho iri inkengero zayo zose bahagira kataraboneka, kuko n'ubundi izo ngagi abanyarwanda bajya kuzireba ni bangahe ko kujya kuhareba hagirwa umugabo agasiba undi, kuko ni amafaranga menshi, na za hoteli zihari usanga hoteli bahubatse muri ako karere kuyiraramo ari gutanga 1,500 y'amadolari. Mbese ugasanga barimura abanyarwanda bakashya ibikorwa abanyarwanda batanashobora, babirebera kure n'amafaranga n'amadovize yinjira akajya muri za gahunda zindi zafite n'ibifitiye rubanda akamaro. Nko mu nkengero ya parike y'Ibirunga bahaye abanyarwanda amezi make cyane ngo bayabubatse, babaha igishushanyo mbona babubatse, noneho ngo abatabishoboye ngo bazimuke bazabahingurana. Hari abanyarwanda rero bagiye kwakaza inguzanyo mu mabanke, bagerageza ko kuvugurura barubaka uko bigize, ariko nanone ugasanga n'ahantu hahenze abanyarwanda batakigera. Abanyarwanda none bavuguruye ntibahenze, banarangije babura amafaranga yo kugira ngo bishyure izo nguzanyo. Ibi bindi bibaza nanone babuburije, nanone biba ngombwa ko nanone bagurisha, kandi nanone bakabagurira ku ntica ntikize. Hari abandi rero benshi cyane babuze amafaranga yo kubaka kuko babasaba, babuburije yo kubisigira leta, abakire baraza nkaho ngaho. Rero cyabaye ahantu henshi mu Bugesera hariya hubatse ikibuga cy'indege, bimuye abanyarwanda batagira ingano kiriya kibuga cy'indege. Kiriya kibuga cy'indege koko cyo mu Bugesera, kandi bigaragara ko ari ibihugu bimwe na bimwe, sigiye kubivuga hano, si ngombwa ko dutunga agatoki ibihugu byifatiye u Rwanda bagira ngo byaguze u Rwanda byararuguze, nk'uko ushobora kujya mu isoko ukagura igare. Iriya aeroporo yo mu Bugesera muzatwigira ibyayo, uzasanga ni nk'aho igihugu leta ya Kagame yakigurishije, nabyo bizasubirwa. Ariko himuwe abanyarwanda bangana, himuwe abanyarwanda bangana iki kugira ngo cyo bacyubaka. Ndagira ngo nkubwiye rero muri CNRDF ibyo byose turabireba kandi tubitekerezaho, twashyizeho amakipe abitekerezaho, kandi nanone n'igihe nikigera tuzabisuzuma neza, tubikoreho za enquête, twifashishe n'inzobere, tumenye neza kaga abanyarwanda bahuye nako, turebe abanyarwanda bimuwe na leta ikashyira ibikorwa byayo, turebe ingurane bahawe. Nidusanga barahawe ingurane y'ubusabusa, dushyiraho gahunda yo kubongerera, yo kubashumbusha, tubongerera iyo ngurane. Ntabwo wenda bishobora kuzahita biba kukanya ko n'ibintu bishobora gusaba amafaranga menshi, ariko nkubwiye yuko nihaba impinduramatwara abanyarwanda benshi baziruhutsa, ntibazaba banababajwe n'ibyo batakaje, bazaba bashimishijwe n'uko uwabanigaga avuyeho, ahasigaye umuryango nyarwanda ufate gahunda yo gushumbusha abo bantu, kandi mu buryo bwihuse n'amahanga azadufasha. Noneho ahantu abanyarwanda bimuwe bakimurwa shishi itabona, hagashyirwa ibikorwa by'abantu bikorera ku giti cyabo. Ukabona bimuye abanyarwanda 200, bazana umuhinde afata hegitari na hegitari kugira ngo ashyire umushinga prive, noneho ajya avana amafaranga ayagabagabana n'abantu bo mu gatsiko. Aho ngaho abo bantu bikorera ku giti cyabo bimuye leta, abo tuzabasaba gushumbusha leta bakabongerera ingurane duhereye kwe bari babahaye, nabo bagahabwa igihe batabibasha bakaba bahaba, ariko bikaba neza mu buryo
niba umushinga wari uhari wari ufitiye abaturage akamaro bakoreshaga abakozi bahembwa umushahara ibyo byose bizigwa dukurikiza icyo umushinga wari ufitiye akamaro habe hafatwa ibyemezo ariko buri gihe mu nyungu z'abaturage bari aho ngaho kandi nanone mu nyungu z'igihugu mu nyungu z'ishoramari nta kintu duhutaje na kimwe. Ikibazo kiriya leta ya FPR nuko gahunda nyinshi bagiye bazifata bareba inyungu za leta z'agatsiko no gusagasira agatsiko n'ubutegetsi bwako batitaye cyane cyane ku nyungu z'umunyarwanda. Impinduka rero CNRD izaniye abanyarwanda nuko gahunda zose zizajya zikorwa hitawe ku nyungu z'abanyarwanda muri rusange no ku nyungu za leta nk'umubyeyi ugomba buri gihe kuba afite uburyo bwo kuba ashobora gutabara abatishoboye kandi ntihagire n'umwe mu banyarwanda uba mu kaga ka nyuma kandi leta umubyeyi wari naho ubundi gahunda zose leta ikora muri cadre y'itekinika ryayo usanga bajya gushyiraho umushinga bakorganiza wenda nka zanketi kugira ngo wenda berekane uburyo umushinga uzakora wenda kugira ngo nk'abashoramari babemerere cyangwa ibigega mpuzamahanga bibaha amafaranga ugasanga bo ibisubizo barangije kubishushanya wenda bagakora zanketi ariko mu by'ukuri ibyo bagomba kuzabwira umuterankunga barabishushanyije ugasanga rero na zanketi bakora biba ari tekinika ari ukubeshya noneho ibintu byose bakabitegura babeshya ugasanga n'umushinga n'amafaranga yenda yoherejwe bavanyeho igice kikajya gukoreshwa ibindi bitari ibyo bari bateganyije mu ibyo bintu by'ikinyoma mpuzamahanga ibyo bintu by'itekinika ibyo bintu kandi bitagira imbabazi abanyarwanda biri mu mpinduramatwara yaduhagurukije. turagushimira ariko ikibazo cy'ubutaka nyine cyabaye rwose urusobe. Hari n'abanyarwanda bahungutse nyuma ya 1994 basaba ubutaka bunini ngo bwari umutungo w'iwabo mbere ya 1959 aho hateje rwose amakimbirane menshi imanza nyinshi zaciwe nabi izindi zikiraho abahohotewe muri icyo kibazo. Ayo makimbirane muzahosha muti Dr. Biruka? Urakoze Madamu Mutega, ni ikibazo koko gikomeye kandi mu muzo wa mbere hari abatahutse nk'uko mubivuga nyuma y'intsinzi ya FPR batahuka ariko nanone baravuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma bajya kwa kubutaka umuntu akavuga ngo data ngo ari sushefu akagari kose ngo ari ahacu ahantu hatuye nk'abantu 100 umuntu akahasaba kandi agashyiraho itsinda ry'abavoka noneho kubera yenda yuko afite n'ubufasha njyanye navuga nyine ngo uhagarikiwe n'ingo aravoma abacamanza se ubucamanza bwo muri cya gihugu cyacu se bwo mu gihe cya FPR ni ubucamanza nyabaki ku mucamanza nawe nta ruhumekera abafite ugasanga umucamanza nawe aracunga kugira ngo arebe icyo leta yaba yifuza. Abo bantu rero ko bari bafite ijambo yenda bo barimo bimura nta jambo bafite. Inkiko rero mu muzo wa mbere zagiye zifata ibyemezo by'urukozasoni habaye imanza nyinshi ibyemezo ariko akenshi ugasanga n'izo manza zaciwe kuzishyira mu bikorwa bibagatera nzamba ntibyo kuko ntushobora kwimura abantu 100 bafite abagore n'abana bubatse banavuguruye bubatse ubuzima bwabo. Ibyo bintu rero FPR yabitangije ityo inabitangiza ishyira ariko na gahunda icyo bitaga gahunda yo gusaranganya ubutaka. Iyo gahunda yo gusaranganya ubutaka ni gahunda yashyiraga agatuza ku baturage ko kwakira abantu bahungutse batahutse akenshi batari banabaza bakavuga ngo iwacu hari ahangaha noneho bakaba bategetswe abaturage bakaba bategetswe kubatira ni ukuvuga kubakatira aho batuye kandi ari leta ibahagarariye. Ugasanga kenshi aho ngabo bagarutse batari banazwa aho ngaho nibo bahaye heza ugasanga wa muturage wundi asigaye anegetse ahantu hatagira ikintu gihera ugasanga wa wundi niwe uba ahantu heza azahinga azatura hegereye umuhanda bityo. Noneho rero ndibuka ko mu mushyikirano mu nama y'umushyikirano wa 2018 Kagame ubwo yaravuze ngo ntazayire
ngo wongera kumubwira ibyo bintu byerekeye isiranganya ry'ubutaka n'ibibazo by'ubutaka ngo byafatiwe ngo umuti wa politiki ngo ni umuti wa politiki ngo n'inkiko icyo ni igitugu ngo n'inkiko nizive muri ibyo bibazo by'ubutaka ngo ibibazo byakemuwe ngo mu rwego rwa politiki. Kandi mu by'ukuri dusanga ikibazo cy'ubutaka ari ikibazo gikomeye cyane. Yego ibisubizo bya politiki ni ngombwa, ariko rero ntiwavuga ko nanone umucamanza atazabigiramo uruhare, ntiwavuga ko nanone amategeko ya leta atazabigiramo uruhare, noneho ngo utange amabwiriza. Cyane cyane ko amabwiriza leta y'agatsiko yatanze yari amabwiriza abogamira cyane ku nyungu z'abantu bari mu gatsiko cyangwa abankunzi b'agatsiko. Niyo mpamvu rero waje gusanga nko muri bisa 2003 na 4 na 5 nagira ngo naguha urugero nko mu Mutara uko byari bimeze. Hari abanyarwanda benshi bakuwe mu Mutara bari bahatuwe barimuka shishitabona bakurwamo n'abantu bavuye za Uganda b'abanyamafaranga, ugasanga abantu batuye mu ku buryo muri 2007 habaye n'inama ikomeye mu Mutara. Perezida Kagame ubwe ajyayo avugira n'amagambo akomeye avuga ko abo bantu barenganye bagomba kurenganurwa bagasubizwa aho bari batuye. Kubera iki? Abantu b'abasirikare, abantu bavuye mu Bugande babimukira, asingiye kuvuga ngo nabavantara, iryo jambo wenda si ryiza, ariko umuntu yabigereranya ugasanga nibo baje bakuramo abantu, ugasanga nibo baje aho hantu za mu mayaga muri za house za Payizana mu Bugesera, ugasanga hari abantu bigwijeho za gitari na za gitari bari mu abandi bantu. Ibyo rero bya politike yagiye iniga abanyarwanda bamwe namwe ikabambura ijambo, kandi bakimukira abantu batanazi, ugasanga umunyarwanda abaye nk'umunyamahanga mu butaka yari yaravutsemo, ugasanga agizwe umunyamahanga, cyangwa ugasanga asigaye afite akantu k'intica ntikiza asigaye kandi yari atuye n'ababyeyi be bari batuye. Izo rero ni za gahunda tugomba kuzahindura, twebwe tugashaka ibisubizo bikomatanya politike ariko bikanakomatanya nanone ibisubizo by'amategeko, kandi umucamanza buri gihe akaba ari we urutare rugomba kurengera uburenganzira bwa muntu, cyane cyane uburenganzira kwitunga, kuko umuntu udafite ubutunzi ntago aba ari umuntu, aba ari umucakara. Leta y'agatsiko rero ikintu kibi cyane yakoreye abanyarwanda ni ukubambura ubwo butaka, kandi ikabubambura mu buryo batategujwe, mu buryo badahawe ingurane, ugasanga ibasumbishije abandi banyarwanda, ugasanga hari abanyarwanda buzwe n'abanyarwanda bagira ngo ni abanyarwanda igice. Rero nibyo bintu tugomba kuzakosora mu by'ukuri, koko ntihagire uvuga ngo hariya nari mpatuye ntiyerekane ku itegeko ribyemera, kandi wenda na leta ntibigemo kandi gwizanemo ibisubizo byiza biringaniza abanyarwanda, kandi bishaka ko abanyarwanda bose bagira access ku butaka. Nicyo kintu niko karusho CNRD-FRN muri gahunda zayizanye, tazashyira muri iyo domaine ibisobanuro bya politike gusa, tuzashyiraho inzobere zibaze zitwigire ari amategeko n'ibyemezo by'urusobe byatowe birimo ikintu cy'urujijo akenshi, ku buryo usanga n'abitwa ko babikoramo nabo batabyumva, pe. Kuko nko muri yo nama y'umushyikirano iyo muri 2018 ndibuka Perezida Kagame yavuze ibyo nyine muramuzi, noneho ahagurutsa Minisitiri Businge ngo asobanure. Minisitiri Businge avuga yuko ngo hari inama bari baherutse ngo mu minsi 3 yari ishize ngo yo kwiga ibyo bibazo. Kagame aramusheshegesha ati ibyo ni mu bivemo, twafashe icyemezo cya politike, sinzongere kumva muvuga amategeko, sinzongere kumva n'inkiko zibyivangamo. Ubwo rero urumva ko cyo ni igitugu, kandi igitugu n'icyo ngicyo gishobora kubyarira ishyano umuryango nyarwanda, kuko abanyarwanda bageze ku buce bashobora gukemura ibibazo byabo ku bundi buryo bubabaje, ugasanga dusubiye mu icuraburindi. CNRD-FRN rero izegeranya umuryango nyarwanda, tubanze turebe akaga FPR yateye abanyarwanda uko kangana, turebe mu mategeko amwe tuyasese andi tuyavugurure, noneho dushyireho amahame remezo mashya n'indangagaciro nshya zemera abanyarwanda kugira access ku butaka no guturana
n'ibyo byerekeye byose kugira ibyemezo byerekana nk'icyo cyikondabutaka ni ukuvuga gutunga ubutaka ku buryo burambye ukaba wanabusigira n'abo uhetse. Ni ibintu rero bisaba ubwenge, ni ibintu bisaba kandi guha ijambo abanyarwanda kuko nibo barebwa n'ibyo bibazo, tukamenya yuko ubutaka burimo umutego kuko abanyarwanda bashobora kubupfa hakaba ibara risumba n'iryabaye 1994. Niyo mpamvu ni ikibazo tuzitondera tukakora itohoza kugira ngo tumenye akaga abanyarwanda bahuye nako, tukareba mu mategeko kugira ngo tumenye impamvu n'icyari kigamijwe batera mu mategeko ameze atyo, tukareba aho abanyarwanda bimuwe ikivunyi, tukareba impamvu, tukareba icyo bahawe, hakaba gahunda yo kugorora akarengane gakabije kabaye muri urwo rwego. Ikibazo cyerekeye itsembesha nzara ni ukuvuga ibintu byo kwambura abanyarwanda ubutaka nubwo basigaye ukabategeka kubahingaho icyo ushaka, uburyo abanyarwanda aho guhinga ikibatungiye abantu usanga bahinga ibyo leta ishaka. Ni itsembesha nzara rero kugira ngo leta ishobore kubahoza ku nkeke no kubahoza munsi y'urukweto nuko baba banashonje, kuko ushonje burya ntabwo ari umuntu wuzuye, aba ari umucakara. Nibwo buryo rero bwiza bwo kugira abanyarwanda. Umuntu yatariye ntashobora no kwibuka ko ari umwenegihugu, ntashobora no kwibuka ko afite n'ububasha n'ubuzare mu buyobozi bw'igihugu. Ibyo rero nibyo bintu tuzakosora. Gahunda y'ubutaka rero twirarikiye abanyarwanda, kandi turasaba n'abantu bose bajijukiye muri ibibazo babizi, n'abantu bakuru babizi, baba biteguye kuzatanga umuganda mu gushaka ibisubizo birambye kuri iki kibazo. Ndabashimiye. Turagushimiye Dr. Innocent Biruka. Hari ikibazo ngiye kukubaza dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Leta y'u Rwanda ikunda gushyiraho ikintu cyo kurega abantu ko bakangurira abaturage kwigumura no gukuraho ubutegetsi buriho. Ndatekereza ko iki kiganiro cyiza udukoreye nawe bazabikurega, ariko nkaba mbaza nti abaturage mwitegereje mubona leta ahubwo ariyo idatanga uburenganzira ko abaturage bahaguruka bakayikuraho kubera ko idakorera rubanda mu bikorwa ikora byose ari ugukandamiza rubanda ndetse no kubahoza ku nkeke. Nkabona ko yenda ikibazo bafite nabo bafite ubwoba ubwabo kubera ko batashyizweho n'abaturage. Mwarangiza mugira icyo mukangurira abanyarwanda, yaba ari abanyarwanda bari imbere mu gihugu babujijwe uburenganzira, yaba n'abari hanze, n'iyi leta ibakandamiza, icyo abanyarwanda bagombye gukora. Bwana Innocent Biruka. Urakoze Feliciani. Nyine impinduramatwara siniki. Impinduramatwara ni icyo kintu cyo kuvuga yuko hari akarengane mu nzego nyinshi, mu nzego rwose nyinshi. Urubyiruko rw'u Rwanda rukamenya yuko nta burezi bukiba mu Rwanda. Hari amashuri bashinze nka bizinesi, batitaye ku bazasohokamo icyo bazaba bashobora kwimara no kumarira imiryango yabo. Ukajya mu byerekeye ubuhinzi ubworozi, abahinzi mu gihugu cyacu ukamenya yuko abantu 95% batunzwe n'ubuhinzi. Mu rwego nk'urwo ngurwo kaminuza rutunze igihugu, iyo uzanyemo amategeko n'ibyemezo washizeho ureba inyungu zawe gusa, cyangwa ureba uburyo bwose bwo sagasira ubutegetsi bwawe, urumva yuko uba wica igihugu. Ukareba nko mu byerekeye ubuyobozi n'ubutegetsi, ukareba amahame leta yagendeyeho, ari ayanditse ari n'atanditse. Ukareba nko mu butabera, ukareba nko mu bubanyi n'amahanga, ukareba inshingano bahaza ambasade, ugasanga mu za ambasade ahubwo ni nk'aho ari za sekirisare za RIB zo gukandamiza no kugenza abanyarwanda, nk'aho zabaye ahubwo navuga nk'urwego rufasha abanyarwanda bari muri ibyo bihugu kwiteza imbere kandi no gukunda igihugu cyabo. Hari byinshi rero byagombye gutuma abanyarwanda nk'uko bivuze, ahubwo iriya leta ni ukuvuga ko
yo yahaye abanyarwanda impamvu zihagije zo kuyikuraho. Ariko abanyarwanda kubera ko turumvira tugakabya kandi abanyarwanda tugira ubwoba tugakabye. Abanyarwanda nagira ngo mbabwire ni mwarumviye bihagije igihe kirekire, mwateze amajosi igihe kirekire, ku buryo isaha yarageze yo kubihindura ko nimutebihagurukira ngo mubihindura, ahubwo nuvuga jye navuga nti nta nubwo mufite noneho n'uburenganzira bwo gukomeza kwinuba no kurira, kuko nuvuga ko ibibabaho ari mwe mwabihisemo, uko wenda navuga mu nabifitemo n'uruhare. Abanyarwanda rero nkababwira nti nimuhagurukire kwibohora, muve muri ibyo byo kurengana, ngo gukubise kwitama rimwe ngo muhinde itama ngo narya karikubitaho. Nuvuga ngo ugushyizeho amapingo ugomba kumupfukamira uti mama none ejo akanakwica cyangwa akakwicira kandi ukemera. Ariko se banyarwanda koko tuzemera ibi tugeze ryari? Isaha yarageze yo kwibohora. CNLD FRN yafashe iya mbere, abasore bacu intarumikwa ziri mu birindiro kandi ziri mu gihugu, kuko leta y'agatsiko irata ingufu, ikarata amapingo twavugaga, ikarata intwaro. Ingufu ni iza rubanda, kandi abasore bo muri FRN barereka ako gatsiko, barangije kukwereka yuko ingufu ni iza rubanda kandi ingufu zirahari. Banyarwanda rero nimwe musigaye guhaguruka mukabwira ako gatsiko muti twarabumviye ariko noneho ntitukibumviye ukundi, birarangiye nimuveho. Icyo gihe rero umunsi mwafashe icyo cyemezo, nta nubwo agatsiko kazamaho n'iminota 30 bizaba byaragiye. Nimuhaguruke rero twibohore kandi mwibishyire ejo n'uyu munsi. Muragahorana Imana. Turagushimiye Dr. Innocent Biruka, waganira nawe ntabwo yakwifuza guhagarika ikiganiro, ariko ni ngombwa ko duhagarika ikiganiro. Banyarwandakazi, turongera kubabwira ko nta muntu ukunda umuntu umufungira ubusa, nta muntu ukunda umuntu umwambura, nta muntu ukunda umuntu umutoteza. Iyo leta yirirwa igerekaho abandi ngo barakangurira abaturage gukuraho ubutegetsi buriho, iyo idakoresha iterabwoba, nta nubwo ntekereza ko leta yatagiye muri 1994 yica, yambura, yiba, yagombye kugeza kuri uyu munsi ikiriho. Nk'uko umutumirwa wacu bivuze, ati ubwoba leta yadushyizemo n'ibyo bituma ikomeza kudukandamiza. Mureke dushire ubwoba, iyi leta y'igisuti tuyikureho, mwishyirireho ubuyobozi buharanira inyungu z'umunyarwanda n'inyungu z'igihugu. Turongera tubwira abanyarwanda cyane cyane muri CNLD na FRN ko abategetsi n'abakozi ba rubanda. Uwo ari we wese iyo umuhaye akazi ntashobore kurangiza imirimo wamushinze, uba ufite uburenganzira n'imbaraga zo kubakuraho, noneho mukishyiriraho abandi bantu bumva, bakurikiza amategeko, bakurikiza amabwiriza agendeye ku mategeko kugira ngo barangize inshingano biyemeje. Ndagira ngo mbabwire ko banyarwandakazi, nyuma y'iyi leta ya FPR ndatekereza neza ko abanyarwanda batazongera kugira akaga abanyarwanda bahuye nako, igitugu abanyarwanda bahuye nacyo muri iyi myaka yose ishize, kandi ibyo byose biri mu maboko yacu nk'abanyarwanda. Twongeye kubashimira rero tubabwira ngo mukomeze kugira amahoro y'Imana kandi mwihangane, nta joro ridacya. Abanyarwanda barababaye, ariko akababaro tugira natwe ubwacu tukagiramo uruhare. Igihe kirageze rero muhaguruke twirwaneho, kandi ibyo dukora tuzabiraga abacu bazasigare bishimye, ntidutegereze ko hari undi muntu uzabidukorera. Tubasezeyeho tubabwira ngo mukomeze kugubwa neza. Murakoze. Uyu musambi unyibutsa amasuzu yabeza mu Rwanda, kana mu Bukari aho babarizwa, nazungurutse mbuze n'umwe. Abari n'urukundo bari mu kabari, umuco nyarwanda. Abari n'ubutwari, ndi mutabari,
bene kanyarwanda